mu gihe atari yagaruka rero ndagira ngo mbagezeho inyandiko y'umuntu y'umugabo uyu munsi wanyohereje message ambwira abantu bamwiciye arambwira ati ntago ari abacengezi nkuko babivugaga ahubwo na abasirikare ba FPR baje bazanywe na bamwe mu bacika cumu hanyuma baratwica baratumara yampaye amazina yabo bantu yarambwiye ati wiriwe ngiye kuguha amazina y'abaduhekuye hari uwitwa Ruferedi mwene Nyakanimba nyina ni Nyiragwiza hari Butuyu Orarisi mwene Bushahara nyina ni Gatarina hari uwitwa Dodori mwene Buhondambwa hari Nkerabigwi mwene Gakuba hari Muyago mwene Bushahara hamwe na Orarisi abo bose bakoze umuryango bakoze mu muryango ku muryango wanjye bose baraho bita ku buhanda abandi mu nkomero abandi nijomo bose batuye Gitarama urakoze uzantumikire ubu nasigaye ngenyine nsigarana na mama gusa ngubwo ubutumwa yampaye rero nanjye narabibabwiye kunyundo hari amazina akomeza kugaruka kunyundi wa abantu bishe bazaga bazanaga n'abasirikare mu rugerero wacu hari umugabo witwa niyo ngiye kuvuga ndabibagirwa nkagira ikizungera ndabaha amazina nayanditse hano ubwo mukanyiko yagarutse nabe atubwira hanyuma ninongera kugarura umutwe ndababwira ndabasomera reka nkomeze nandi kubabwira ko njyewe ntago n'ubu sindemera ko abacengezi babayeho byose numva ko byakozwe na FPR nkuko banera bivugaga ko bafataga abakecuru n'abasaza bakavuga ko ngo ngarabi ngo ni abacengezi abo bacu Gitarama rero naho ahantu bari batuye ntago sinshobora nta sinzapfa mbyemeye ko bishwe n'abacengezi abantu bavuye muri Kongo bakaza bakagira Gitarama bakica abasezerano n'abakecuru twese tugamigabo nabo kwa Gisagara n'abahungu babo barabishe cyangwa nari navuye mu Rwanda ariko narabyumvise ko babishe ubwo rero sinshobora kwemera ko ari abacengezi bagize Gitarama bakica abantu na FPR yabikoze rwose kubinyumvisha ntabwo bishoboka ubwo rero rwose njyewe icyo numvise kandi nuko FPR yakoze amabatayo yo gukina ubucengezi ukiri ubucengezi ayo mabatayo rero yazaga muri Gitarama akaza bakagera iwacu noneho bakaza biyita abacengezi bakoze batayo yita abacengezi noneho bamwe bakiyita abacengezi bari bakiyita abarwara n'inkotanyi bakiyita inkotanyi noneho bakarwana noneho bamwe bakiyita abize abacengezi bakaza bakica abantu baturage noneho rero abandi nabo bakaza urumva bakinaga ikintu kimeze nka teatre na filime barangiza bakagenda bakagira ariko ari batayo za FPR zombi nuko byagenze cyane abo mu ruhengeri nyine murabizi ndabakomeje mu ruhengeri habaye ibintu babishe ku mugaragaro n'abayobozi b'ubutegetsi iwacu burya muri za Gitarama bicaga abantu ruhongo babatwara ntibagaruke bakajyana mu nama ntibagaruke ariko ibyo byo kurasa abantu mu masoko ntabwo byahabaye nk'ibyabaye mu ruhengeri na Gisenyi abantu bo mu ruhengeri na Gisenyi ndabakomeje ibyahabaye n'agahomamunwa abanyarwanda twese rero tugomba gushyira hamwe nk'uko ambasaderi yavugaga ntakagira umuntu utubuza kwibuka wenda mu rwego rw'igihugu kuko tudafite igihugu ni icyabo baragifashe nk'uko babyigamba ntabwo turagezaho ariko rero ahandi mu mutima nk'ibingibi muri zoom ahantu hose tugomba kwibuka uko dushaka nta nkomyi ntawe udukoma imbere ntawe utugenera umunsi cyangwa se igihe cyangwa se isaha niyo mpamvu tutagomba kumva ngo baducecekesheje ngo badushyizeho iterabwoba ngo tuvuge jenoside kubera ko tuvuga ibyo ko abandi bicishije turi ku rugamba nabo turi mu ntambara nabo rero nabo nyine bagomba kuducecekesha kugira ngo tutavuge ibyo bakoze niyo mpamvu rero natwe tugomba kurwana nabo tugomba kurwanisha inkoti tubereka ko natwe duhanganye nabo mu byerekeranye n'intambara turimo yo kwibuka no guhesha agaciro umunyarwanda wese ahava akagira wishwe muri cya gihugu cy'u Rwanda kandi ntabyo kuvuga ngo
ngo hishwe abahutu hishwe abatutsi hishwe abatwa gusa abanyarwanda barapfuye bose muri rusange hari abatazwi hari abasazi babaga bari mu muhanda bishwe hari abantu bapfuye bahunga bakajya bakagwa munsi y'imihanda bakabarusaho ibyatsi abanyarwanda barapfuye ku buryo ahubwo batazwi ushobora no gusanga ari benshi abagiye bagwa mu nzuzi abagiye bagwa mu hantu hanyuranye abo bose rero tugomba kubibukira hamwe tukaza twazabona igihugu cya gihugu inkotanyi zimara kukivamo kuko tugomba kukirekura ntabwo ari icyazo gusa tukazakora urwibutso rumwe rw'abanyarwanda bose kuko nk'uko mwabivuga ntihakora urw'abatutsi gusa cyangwa se hakaba urw'abahutu hano urw'abatutsi hano urw'abatwa hano urw'abaki hano n'ubundi ya konfuri izaguma bya biryo guhora bamwe avuga ngo hari abahutu hari abatutsi hari abatwa njyewe rero nkaba nifuza ko ni ibyivuzo cyanjye ntabwo wenda bazaba bari mu gihugu ntabwo iyo umuntu ari ku rugamba ntabwo uvuga uti wenda nzagezayo icyo gihe abazaba bahari njyewe icyivuzo cyanjye navuga ko hazaba urwibutso rumwe rw'abanyarwanda bose muri rusange nta kuvuga ngo hari ahahambye abahutu hari ahahambye abatutsi kuko mu myaka ijana cyangwa se 200 nibwo abana bazaba ari icyo gihe bazavuga bati ese abatutsi hariya n'abahutu usanga biragarutse nk'uko nyine ubwo turimo turwana ibyabaye ku rucunshu turimo turwana ibyabaye mu myaka ya kera cyane turimo turwana byo kandi kubera iki kubera ko habaye cyacu niyo nyine cyo kuvuga ngo abatutsi bakoze iyi abahutu bakoze ibi ibikindi biki reka no gutinda rero kandi najya ngo mbasezereho ntabwo ndi bukomezanye namwe ariko buriyanzanza iyo mubyumve mukomeza kuguharanira uburenganzira bw'abanyarwanda bose kandi icyo muzagenderaho cyose ndahari ubuhamya bwobuhamya natanga bundi wenda uburyo abanyagitarama bapfuye ndabuzi ndabizi nkiriyo nkunze gutanga nyine uburyo jenoside y'abahutu bo ku rushashi yakozwe abari abayobozi bose babiciye babishe mpari ndeba ibyo ni ibintu nshobora gutangaho ubuhamya kandi ni mu majyaruguru nyine bishwe na ba nyamwasa n'abitwa ba ibambasi na ba ruvusha abo ni abasirikare bazwi cyane ba gakwerere Francis ni abantu njye niboneye n'amaso yanjye bica abahutu bo ku rushashi abayobozi kugira ngo babone uko babasimbuza ababo bishakiye ubwo ni ubuhamya mfite rwose nabonye nahagazeho n'amaso yanjye reka mbasezereho mbifurize pasika nziza abayubahiriza asigaye mukomeze mugire ikiganiro cyiza urakoze cyane Sylvie Mukanyiko sinzi niba ufite umuvuduko wo kugenda ukabije ariko nagira ngo wenda mbere y'uko nagenda kingi mashira mwaba muduteze amatwi bone uranyumva ndakumva neza mbere nabasubije sinamwumvishije nabasubije muri mbi rw'igihutu nakubwiye ko ngiye mvuga igihutu ngo mvuge ikinyarwanda sinzira mwanyumvishije mbere navuze ndabashuje mwese ari mu kiganiro mu rurimi rw'igihutu rwacu rw'igihutu nkasuhuza muri chati nkasuhuza abadukurikiye live n'abazatwumva mesi iri imbere njye rero nyine kuva gatanga ka mbere mu gitangira cyo kiganiro nari nabihanganishije abantu mu majyaruguru ndetse ninabasaba ko abantu baje kwica iwanyu bari iyo basirikari b'abatutsi bibumbiye mu mutwe w'inkotanyi babica gusa ko mwavutse muri abahutu icyo kintu cyo mwazize noneho nkavuga nti nimujya muvuga ibintu mujye mubiha inyito muranyumva yego mujye mubiha uko biri kandi ntihabeho ikibazo no ku bandi bene data b'abatutsi cyangwa ababatwa igihe tuvuga ibyatubayeho niba uvuga ikintu cyakubayeho ntukajye ukibererekera ukivuge gutyo noneho ucyumva cyumva uko acyumva upfa gusa kuba utabeshya cyangwa utari imanganya nkanjye ngiye mvuga igitarama sinigeze mbona ubwicanyi bwabereye mu Ruhengeri cyangwa se ku Gisenyi gusa icyo nzi cyo ni uko Ruhengeri muri kagace ka za Kanama
hatuye abantu benshi bakomoka mu bwoko bw'abahutu. Ikindi cya kabiri, inkotanyi zizara mu Ruhengeri ni inkotanyi bwazo ni igisirikare kigizwe n'abatutsi 100%. Bityo rero niba abasirikari cyangwa igisirikare cy'ubwoko kiza mu karere karimo ubundi bwoko bw'abahutu kije kubica, kiba kibahoye gusa ko muri abahutu. Bityo rero ngiye nkabyita genocide, tudaciye uruhande cyangwa tudaciye iburyo, kuko ni ibintu byari byarapanzwe, kuko abatutsi muri karemane yabo icyo kintu kirimo cyo kwica abahutu bahora ko ari abahutu. Kuko kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi mu 1990 nibwo abasirikare b'abatutsi bibumbiye mu Nkotanyi batangiye kwica abahutu bavuye za Kagitumba bahereye ku mwajida wari urinze umupaka w'umuhutu. Barica za Muvumba, barica za Mukarange, barica za Kiyombe, barica za Nyacyonga, barica za Kibeho, kugera muri Congo kandi bica abahutu bahora gusa ko ari abahutu. Icyo kintu rero nkavuga ngiye iyo ngezeho ndahatsindagira cyane, mvuga nti ntitugomba gutinya kubwira isi n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi abahutu n'abatutsi ko abantu bishwaga ku Gisenyi no mu Ruhengeri bishwaga gusa ko bavutse ari abahutu, icyo gusa. Kandi ntitubice ku ruhande bikavuga gutyo. Noneho hari naho muvuze muti twabonaga abasirikare n'Inkotanyi bari kutwica, ariko se abasirikare n'Inkotanyi nkavuga nti mujye mwongeraho ko igisirikare cy'Inkotanyi kigizwe n'abatutsi. Hari n'abambwira bati nibyo igisirikare cy'Inkotanyi kigizwe n'abatutsi ariko harimo n'abahutu, ariko burya mu gisirikare igisirikare ni abakiyoboye, ntabwo igisirikare ari abakiyoboka. So niba rero abari bayoboye igisirikare cy'abatutsi mu Ruhengeri ari ba Kayumba Nyangwasa abahutu, ari ba Ruvusha, ari uriya ugeze kwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda muri iyi minsi, sizikuntu ndaza kumwibuka gatoya, niko gasezibera. Mwibuka ko yari umuvugizi w'igisirikare icyo gihe, yari umuvugizi w'intambara mu karere k'intambara ka Ruhengeri. Mwabona kandi yari yicaye kuri bwa buvumo, isazi zituma ubona ko koko harimo imirambo, yari umututsi. Niba tuvuga ibintu tumere nk'abatutsi, abatutsi igihe cyo mbakundira barwaye intambara yeruye bakavuga ati twariciwe kandi twiciwe n'abahutu. Noneho nkabaza bene wacu, mbese kuki ni gute mwamurwana n'abantu barwaye intambara yeruye, mwebwe murwaye intambara y'ubutita, birajyanye? Ese intambara zanyu z'abahutu z'urwaye intambara y'ubutita bene wanyu barwaye intambara zeruye ni nuko mufite ubwoba? Nuko se yenda muri twavuga ati iki gihe koko abahutu bari ku butegetsi bafite imbaraga nibo baza kuduhungeta, nibo bafite igisirikari, nibo bafite inzego z'umutekano, bityo turi mu karere k'intambara y'abanyantege nkeya, bityo iyo turwana nk'abanyantege nkeya, bityo tukahitamo kurwana intambara y'ubutita. Niko njye mbibona. Njyewe niba muvuga ubwicanyi bwabereye mu Ruhengeri, wewe uti ni ubwicanyi bwiswe ubw'abacengezi, ariko mu by'ukuri nizo ntambara abatutsi barwana igihe cyose, barwana n'abahutu igihe cyose, intambara zose baziha amazina, nta ntambara itagira izina. Ni uburyo ni intambara yose igomba kuba ifite inyito kugira ngo ubashe no kuzayidefanda no mu kindi gihe kizaza. Bagomba kuba ko ari abacengezi kugira ngo ubashe ko wabona uko bica umukoko w'abahutu. Ibi ni ibintu byabayeho mu mateka y'abatutsi, n'ikintu cyiswe intambara yo kwagura u Rwanda, bahereye kwa Kabeja w'umuhutu barazamuka bagera mu Gisaka, bagera i Bugesera, bagera iwacu i Nyanza kwa Mashira, bacura ingogo, sokuru yarishwe, abagaragu be baricwa, nta kintu gihumbeka cyasigaye kwa Mashira. Kandi nagira ngo mbabwire yuko buriya buryo mwabonye mwica bica mu Ruhengeri nk'uko bavuga ati bakoreshaga indege, nibwo buryo bakoresha kuva Gatanga ka mbere uvuye kwa Kabeja ukagera i Nyanza kwa Mashira. Iyo bishe nta kintu basigaye gihumeka, bahera uruhande. Hari n'ahantu burya bita iruhande mu Rwanda, burya ntugiye ngo bapfuye kwita iruhande ngo muhere iruhande muhanda ahandi, niko bakora. Bityo rero mugomba kumenyera imvugo zitomoye, kandi mukagira none mutsindagira no ku mateka mu rugo mukiri batoya, mukamenya kubihuza n'ibyo twabayemo nyine mu ntambara yiswe ngo kwagura u Rwanda, nayo burya bwari ubwicanyi bwo guhera iruhande. Nkavuga nti inyito yo kujya kuvuga ngo inyito
yaba yo kurwanya intambara y'abacengezi ni nko ku kudemonizinga ubwoko cyangwa se kudemonizinga abantu bo mu karere ka Ruhengeri na Gisenyi kugira ngo nuko babica nta nkomyi. So nkavuga nti rero nkawe muyobozi w'ikiganiro rwose ndagushimye mu kanya gashize uvuga uti reka mpurisize cyangwa se nkuri precise uvuge nti cyangwa se nsindagire nimbike uvuge ko abicwaga bicwa n'abatutsi igisiga cy'abatutsi byumvikane kandi bica abahutu babohora gusakara abahutu mwaba mukoze yenda mwongeye kumpa kanya nakomeza. Urakoze cyane King Mashira gutanga igitekerezo cyawe rwose ku buryo bweruye, ariko natwe turatanga ibyacu kandi buri gihe duhora tubiganiraho, dukomeze rwose dutanga ibitekerezo byacu buri muntu yisanzure. Nagira ngo ngusubize gatoya cyane, nakomeje kubikubwira twaganiriyeho njyewe muri iriya ntambara nari ndi ivuga mukako FPR yaraje ikagikora ikinamico, ndabona biri kujya bene stable sinzi na muri kunyumva, igatega ambiscade na mukankiko yabisubiyemo. Noneho abari barahungutse babonye bari kwicwa bunyamaswa nk'abasirikare baravuga bati aho kugira ngo dupfe kisivili reka dupfe gisirikare, nabo bakajya bajya kubatega bakabaka imbunda barwana nabo. Noneho bakajya banica abaturage kubera ko abaturage bo babonaga abantu bari kurwana. FPR ikazi katubwira iti turabica turabamara, ni mwebwe muri gucumbikira bene wanyu, ni mwebwe muri kubagaburira, ni mutabatwereka turabamara. Kandi koko tukaberekana tukavuga tuti nabahaye urugero, twebwe twari duturanye n'umusirikare witwa Selemani, ni umuhutu yari umu XFAR agaruka mu Rwanda ku ngufu, baragenda bariyerekana ndetse banyura no abasirikare bamwe banyura no kuri televiziyo, barangije baraza barabahiga iwabo aho bari bisubiriye babita ngo nabademobi. Arwana intambara ariko abaturage bamutungaga urutoki ngo yanyuzaho. Hari bamwe mu bo bari bari kumwe bakabarakarira bakabica. Rero niyo realite tuzavugisha ukuri twe twari duhari. Njyewe icyo nemeza cyo nk'umuntu wabuze abe mu gihe cyose, nemeza ko mu bwoko bwose harimo abicanyi ni aba extremiste baba hose, ninaha bamarine Lopene se n'abahutu, mamarine Lopene se n'abatutsi, harya uriya wundi wiyamamaza hamwe nawe ninde. Icyo nemezanya nawe cyo nuko FPR yashatse kurimbura abahutu hariya hantu, ariko se barucagu badutangaga n'abatutsi, abo rero nabo tugomba kubatunga urutoki kugira ngo barucagu ntibazongere. Bampora iki se uyu munsi ninde? Bariya abantu tugomba kubatunga intoki mu bwoko bwose, bama bagome habama abanyenda, ariko icyo nemeranya nawe ijana ku ijana nuko FPR yashatse kurimbura abahutu bo muri Ruhengeri na Gisenyi. Murakoze. Murakoze Claudina. Uvuze bampora iki, nibuka ko ejo bundi yavuze ko noneho ari umugaba w'ingabo, ubwo umugabo w'ingabo z'intore. Tumwibutse ko Kajuga Robe nawe yari umugaba w'ingabo z'interahamwe, ubwo ibyabo nawe ndigiye kizagera. Ariko reka duhe Claude Marie Bernard, mwafata kano kanya mukagira icyo muvuga. Murakoze cyane Boneri, barakoze na bagenzi bacu turi kumwe muri kino kiganiro. Nibyo koko ubwicanyi bwibasiye kariya karere k'amajyaruguru bwitiriwe abacengezi, mu by'ukuri buri muntu uko yumva abishaka. Mugenzi wacu tumaze gutambuka numvise abyegeka ku ruhande rw'ubwoko, ariko ndatekereza ko atari byo ijana ku ijana. Gusa wenda icyo umuntu yavuga kuri ku by'abacengezi, kandi ndatekereza ko nawe ubwawe Boneri wari wabivuze, ni uko intambara y'abacengezi first of all abacengezi inzi nibutwumva neza babayeho
abacengezi ni ukuvuga abantu bavaga inyuma y'umupaka we nibyo koko abantu barinjira ariko kubera ko hari abantu binjiraga ababashaka kwishyirira mu babo ngo abashe kujya kubashakisha bakabagabye kujyana ko abantu baza ndabona Claude bimugoye Claude uratwumva ah okay ndabona wagarutse ndumva na komeza yariko byari byanacitse byari byanacitse byara aho agera kuvuga kuti nabyo byago gusa wenda ibyago birancikana ariko nagira ngo wenda kugira ngo nihute ntongera kugira ni hari very change se frère yabantu ba kugira ngo bakuze bakuririze ibintu noneho babone uko bataka abantu bica abantu ibyo iyo version yari yarashyizweho ko FPR iyo nduva hari Claudine yigeze niba atari Sylvie ariko iyo verisiyo koko y'abantu nuko nabivuze hari abantu bashobora kuza baje kwirebera ko ababo bagihari hari ikibazo cya connection wenda twakomeza mu gihe akigerageza gushaka uburyo agira connection tugahije ijambo n'aba bavandimwe baje kwifatanya natwe kuri uyu mugoroba yego reka duhere kuri Edmond na madamu we abari n'abategarugori ni ukubahereza ijambo hanyuma turi kunyika agakurikiraho yego sinzi na munyumva turakumva neza cyane nanjye mva mu majaruguru nge nabikurikiranaga kuri za televiziyo ntabwo nari ndi mu Rwagasabo ariko amazi arashyuha ntiyogirwa wambeho yumvaga kuri RFI cyangwa ngo abacengezi baje twari turi kumwe n'abana bamaze kubona za buruse z'i Kigali nyine aho nabaga bari kutubwira ko yari ikinamico kuko babaga nyine barageze hanze tubwira ati rwose tujye tuvugisha ukuri harimo wara mu buhita wa Region de Mali bavuga ati biriya bintu rwose nagahuma munwa ati nibyo kuko hari abantu aba XFR bambukaga bakaza muri iyo bice bya za Ruhengeri na Gisenyi ntibarahari rwose ariko ukuntu Kigali bidramatije kugira ngo ubone ukuntu yikiza abanyarwanda rimwe bayirwanya abenshi ubwoko bw'abahutu ntibakuze uko bashoboye ku buryo ni haje umucengezi umwe akarasa agomba gupfa byibuze abahutu ijana ibyo rwose barabyivugiraga kandi ubona abantu bari bavuye i Kigali bafite amaburuse ya leta bari kubidusobanurira ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu umuntu yahinje cyangwa arose ariko wowe nta hantu washoboraga kujya kubivuga ko wahitaga wavuga ngo urabeshya uri umuntu nostalgique ibintu nk'ibyo mbese rero n'uburyo twabikurikiranaga kure ariko byaduteraga intimba ku mitima twumva ukuntu ari kwica bene bacu umukecuru w'imyaka 90 bakaza bakamuca umutwe uruhinja rw'amezi abiri cyangwa rw'amasaha bakarwica donko ni ibintu by'agahomamunwa gusa
icyabaza muri iyo byose ariko nuko babwira umuntu ngo ntago nabivuga ngo bari gupfobya ko batutsi bapfuye ça c'est dismissme jamais vu na muntu ugomba kuza kuvuga ko waye wapfuye nkuko Sylvia yavuga gati wowe yivugira ikigari ko yako babitwemeza kumbunda ariko hano turi hanze natwe ntawe tugomba gusemba bose nkuko kingi mashono yo bivuze nitugatinye kuvuga ko abahutubishwe kora kora abahutu niba ashaka bakwite ngo umwe extremiste ngo gupfobya genocide nani ubwo umuntu agomba gutegereza ko nation zini iri statut ngo habaye genocide abahutu abo bazungu bahembwa amadolari za miliyoni na za miliyoni ntabwo bagomba kuturusha akababaro kacu kandi si ngombwa ko harabaye ntuza baravose ntuza arineye ivuga ngo habaye genocide abatutsi cyangwa abahutu twe nitwe twababaye abatutsi barababaye genocide abo ni itemerwa ariko bari bazikoresha genocide natwe rero twarishwe tuzera ko turi abahutu ubwo ni genocide yine yadukorewe bareba ikigali babihakana ni uburenganzira bwabo ni siyasa ni turufu yabo ntabwo ibyo tugomba kubitindaho rwose rero abagitegereje ko nation zindi zatatiwa ngo ubwicanyi bakorewe abahutu ni genocide ibyo ngibyo rwose ni ukwikirigita ndabwira twe tugomba kuba tubyemera ko genocide yadukorewe muri RBB twarabyemeje uko abo dukorana bari kubisobanura kuva ku premier z'ukwa 10 tuzatuye natwe twibuka igihe genocide y'abahutu yatangiye abahutu bishwe kuva kera dushaka twajya no muri za 13e 14e siècle ariko nuza ibiri récent tuzi twavivye nibyo muri 90 ubwo rero nizi imbyo magambo ubwo umukenyezi wanjye yambwiye nayo ko muvugira ubwo we ntabwo ngo rushobore kuvuga n'umu majaruguru nawe intambara yibayemo donc murumva ibyo nshaka kuvuga hari igihe umuntu wese atagira kuraje yo kuvuga ibintu yabonye cyangwa byamubayeho ariko twagira ngo dukomeze dufatane umugongo tuzukane na Yesu uri uzuke mu kanya tugereze gutsinda ubwoba tumenye ko nta wundi uzaduha uburenganzira bwacu ntabwo ari nasiyo zini ntabwo ari human rights watch ntabwo ari papa nitwe tuzabwiha hagomba kuraje hashobora kuzagomba ibitambo ariko niba dushaka ko abana turi kubyara hano mu mahanga bashobora kuzajya bajya i Kigali nabo batishisha bakajya kureba abantu batabye bene babo tugomba gushirika ubwoba tugomba gutsinda complexe tugomba kumva ko ubufaranga bazaga gashukisha umuntu w'impunzi y'abamututsi cyangwa umuhutu ngo kize propaganda y'ikinyoma undi akayafata yagira ngo aratarabutse bagahita bamwica nawe agapfata nayariye ibyo byose ni ibintu bigomba kudusigira amasomo ariko icyangombwa la dignité tugomba kuyiharanira nta uzaza kwiguha murakoze cyane rwose ku magambo meza utubwiye ubu turi kwandika amateka ndetse mboneyeho no kubabwira ko ubu buhamya turi gukora uyu munsi nubwo twatangije kuva tugitangira nyine ku itariki ya 15 tugiye kubikorera igitabo noneho abana bacu tuzabishyira mu ndimi zose zishoboka abana bacu bakuriye inaha batazashobora kumenya ikinyarwanda byihutirwa bazamenye amateka nyayo twebwe ababyeyi bacu twibereyemo twabonye ba data aribo ba sekuru bazayamenye uko yagenze nta muntu ugomba kutuvugira amateka kandi duhari turashima Imana ko twashoboye kurokoka nk'uko nabivuze tukaba turimo kuyivugira bwana turi ku nkiko ushobora kumbabarira ko mbona Kingi Mashira yateye urutoki hejuru hari ikintu ashaka kutubwira kandi connection igimugora mu gihe wenda kibona ko connection iri kugenda neza reka tumuhe ijambo ubwo wenda na Claude arambabarira turakurikirana nyuma kukiri ku nkiko tutakurikira ko Claude biraba bigenda neza connection zanyu murakoze ndasaba rwose Kingi Mashira ijambo ni ryawe ukure kuri miyu murakoze Claudina unubaha cyane nkunda n'ibitekerezo byawe umugore cyangwa se umumama uvuga na kanyabugabo witonze udahubuka nkanjye ariko ndagira ngo ukosore kwantu gato buranyumva ndakumva neza cyane inkotanyi cyangwa se inkotanyi zifite ziri uburyo bubiri ubanze ubwumve usobanukirwe uyu munsi rwose ntongeye kwibeshya nzi ko uri umuntu w'umuhanga inkotanyi bafite ikintu bita military wing cyangwa se akarere k'iwa ka gisirikari n'akarere ka gisivili
nta muhutu numwe kwisi uza ahantu bashingiye ikintu bita naru ntawe naje umuntu ubikubwira yaba rucagu yaba amporiki yaba na sendashonga nzahita mva ku ntego yanjye bityo rero icya gisirikare rero bara ni gitutsi abakamanda zose ni abatutsi nta muhutu ukomaninga cya gisirikare ariko kuba civili hirya nyine nkutanzurugero ku mugabo nkunda cyane twa bamporiki avuga ati nge ndi inkotanyi itareshya n'izindi sindeshya na rutaremara gusa mwagira ngo avuge sare hari abantu bavuga ukuri ariko ntumfate igihe cyo kubatega amatwi noneho ngarutse rero ku muvandimwe wanjye mwene mama w'umuhutu Edmond rwose bavandimwe ntimukajye mwemera kugenda ku myumvire karinga ntabwo u Rwanda ari urwa Gasabo Gasabo nigeze agira u Rwanda Gasabo ni ide Gasabo abahe u Rwanda n'ikintu kitwa u Rwanda njye sinkemera kiri u Rwanda ntabwo rubaho niyo nakubwira ngo mpe definisi y'u Rwanda ntayo wabona kiriya ni igihugu cyitwa igihugu cy'ubuhutu ni igihugu cyacu cy'abahutu cyafashweho mpiri kiri rwivandu nkuko wavuze uti dushobora kujya mu masenke siyekre duhere kwa Kabeja tuze tugere i Gisaka tugere i Bugesera tugere mu Ndugu wacu kwa Mashira ntabwo ikintu u Rwanda rwabaga u Rwanda ni nk'umugore wari wivandu ugafata umugore wari ukafata umugore ukamurya ivandu ukamubyara ha abana wamara kumwita ukavuga ngo nabawe burya ntabwo abari abawe abari abana b'ivandu so mu bintu duhanira impirimbanyi kazi mwese n'iri jambo ryitwa u Rwanda mujye muriganiraho mutekereza niba mwandika amateka hagomba amateka yacu agomba kuba collective ntabwo tugomba kuba tugendera ku mateka yanditswe n'abatutsi kuko burya amateka y'u Rwanda yanditswe na banyirarwo nibo banaruremye abatutsi banyu kiriya kintu bita u Rwanda bacyandikira n'amateka amateka y'u Rwanda yanditswe n'abatutsi babiri umwe ni Alex Kagame mu Ndyohesha Birayi n'Inganji Karinga undi ni Aloyizi Bigirumwana so ibi bintu rero nimwe mutwe dufite hari impamvu wowe Claudina na Edmond na Bonyeri mwasigaye kwari kugira ngo mu gihe nk'iki urumva ari mwe mugira icyo mukora muhindura amateka y'igihugu cyacu ntabwo tugomba kuba tuha mu bintu by'Indyohesha Birayi niba mvuga uturwa n'urwa Gasabo si ubwo uhumva tuguta urimo kujya mu muryango wa Karinga rero nicyo nashaka kongeragaho gusa nyine njyewe mpabye ko mvuga igihutu urumva ngenda gihutu ndi umuhutu utagira isoni ndi umuhutu wemera ko ndi umuhutu bidatera ipfunwe ariko namwe mukagira ipfunwe byo kuvuga amateka yanyu kuko nawe umanika amateka mugomba kwandika ari collective ntabwo u Rwanda rwigeze rubaho nuba kubwira we Claudina buri umwe mu banyagwa nge dufite ntabwo wambye icyo u Rwanda bisobanuye ngo ukibone ntacyo nta gihari urakoze cyane rwose icyo gitekerezo cyawe ni cyiza kugitanga abanyarwanda nk'uko wabivuze nemeza ko bazi ubwenge bazumva aya mateka yawe nkubwiye ko ibi ngibi turi kuvuga uyu munsi tuzabyandika mu gitabo kizasigara tuzashyiraho iyi nkuru ubu buhamya ubu buryo urimo kutubwira iyi nyigisho uduhaye uyu munsi hanyuma nizo za Alex Kagame nizabigira umwami nazo zizandikwa hanyuma umunyarwanda azasoma mu bwenge Imana yamuhaye ubwo amateka azakomeza yandikwe ahubwo kare numvise ikiganiro cy'umugabo witwa Murashi Izayi nuwo yari umuprofeseri ku Nyundo nge niga muri primaire naniganye n'abana be parayeri numvise ikiganiro arimo kuvuga ngo mpita ngutekereza ndavuga nti nzakuhamagara nkubaze arimo kuvuga ngo ubwoko bw'abahutu ngo ntago bwigeze bubaho ngo nukubeshya ngo habaho ngo nta n'abanyarwanda babaho ngo ahubwo habaho abatutsi ngo nibo babayeho kuva kera ndakikoherereza hari wenda ubanze ucyumve yiyituma historiye umunyamateka wenda hari ndakikoherereza kubikubaza uyu mwanya ntago washobora kubisubiza utabanje kubyumva tuzongera tugire umunsi w'icyo kiganiro Boneri niko atubwiye uyu munsi ngo turi kwibuka hanyuma tuzongera tugaruke hano tubiganireho ni byiza ko ibitekerezo buri bantu bose batanga ibitekerezo hanyuma tukazagaruka kubiganiraho rero ikiganiro nagifite nacyumvise mu myaka umwaka ushize yaravuze ngo abanyarwanda n'abakomoka kuri Kanyarwanda kandi avugisha ukuri none se mwe muri abanyarwanda n'abava kuri Kanyarwanda mwene gihanga mwene ngumije ikindi yagikoze hashize umunsi umwe cyangwa ntabwo hari ngo icyumweru ndakikoherereza mu kanya okay sawa
ntago ari kuvuga ko abanyarwanda ari abanyarwanda ahubwo yavugaga ko ari n'abatutsi abantu bose n'abatutsi ari kuvuga ati mukankiko sekuru njya numva avuga ibisekuru bye ati ngiyewe narahakurikiranye hari wabigitarama sekuruza cyangwa se sinzi mbese ku gisekuru cye n'abatutsi urebye mukankiko ubundi n'umututsi ati mbonye umutwa ntago ari umututsi akagenda bivuga rwose ikiganiro cyahise muri iyi minsi avuga ko abanyarwanda bose ari abatutsi kubwo bwoko bw'abahutu ari ibintu abantu bihimbira ko abanyarwanda bose ari abatutsi bwo rero wowe witubwira ko uri umuhutu kandi ko bakabahura bakatuganiriza bakatubwira ibyo nibazemera guhura rikatugaruke mu cyaduhuje uyu munsi hanyuma duhereze ijambo umuvandimwe turi ku nkiko agira icyo atubwira kuri iyi nkuru we uko yayumvise muri ibi bitero by'abacengezi akomeza nahumuriza abanyarwanda bose batari bashobora kuvuga batari bashobora gutanga ubuhamya bwabo ndakomeza mbutange abashoboye kunyandikira murakoze ijambo ni ryanyu muvandimwe murakoze kandi wa mugani no kugumya kwihanganyishana kugumya gufatanya mu mugongo nge ibyabaye byose byabaye nange nticaye kuri gakondo uko nahavuye muri 89 ngiye mu mashuri umwaka urangiye njya muri vacances muri 90 ngarutse gukomeza amashuri nagarutse ukwezi kwa 8 kurangiye ubwo kubera ko twatangiraga amashuri ku itariki ya mbere y'ukwa 9 tariki ya mbere y'ukwakira muri 90 intambara ihita itangira rurambikana kuva icyo gihe kugeza uyu munsi kiriya gihugu ntabwo nongeye kugisubiramo ariko narabikurikiranaga umunsi ku wundi kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi byose ndabikurikirana inkotanyi zimaze kwigarurira igihugu abantu barahunze ari benshi noneho dutangira kubonana n'ababibayemo ari abari bahunze ari abari bavuye mu Rwanda baje kwiga nk'uko umuvandimwe wacu Edmo yabivuze byongeye nanjye nagiye mfata urugendo nkajya mu bihugu bya Afurika bimwe na bimwe ku buryo nihuriraga n'impunzi abantu bagatanga ubuhamya mu bihe mu minsi yashize hari ikiganiro nigeze kujyamo ndavuga nti buriya inkotanyi ziribeshya cyane ibintu byabaye nizigumye zikirigite ziseke ibintu byabaye byose ubu ngubu biranditswe isi yose irabizi nabari abazungu zigumya kugenda zikaragaho barabifite kandi ubundi mu kinyarwanda baravuga ngo inkono ihira igihe ni ukuvuga yuko byanga bikunda ukuri kuzatsinda ibyabaye hariya mu majyaruguru birazwi iyo bavuga ngo abacengezi umwana w'imyaka 7 umwana w'imyaka 6 umwana w'imyaka 3 bazaga bakica bakavanamo amaso bakabareka uko uretse n'ubuhamya bwavuzwe hano hari abantu twagiye twivuganira bakavuga ibyo byo kuvanamo abantu amara bakayazirika no ku biti bakabwira umuntu ngo nagende ibyo byo gutobora amaso maze kuvuga bazaga bakavana bagatobora amaso y'abantu bakabwira ngo mwaravuze ngo muri maso ngaho ni ngo yakanure
hariya muri za nkumba nanone boneri harubwo yabivuze ati twebwe twahisemo gutangira ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu ariko uretse n'abanyarwanda nibyo niyo mpamvu navuze ntabazungu hari muri 97 guhera mu kwezi kwa mbere hapfuye abanyarwanda habanje kwicwa abanyarwanda bakoreraga imiryango mpuzamahanga muri kare ya karere guhera mu kwezi kwa mbere muzankumba aho ngaho muri zamutura muri kare ya karere kose rwose barapfuye hanyuma bigeze aho muribuka ko ariho haje kwicirwa n'abespanyoro batatu ibyo byose ni ibintu bizwi nyuma yaho na mbere nako muribuka hari ubundi karakarere ikindi kintu kazwiho nuko mu gihe cyo mu kintamaza bahari abantu baho bari bamenyere kujya kwivomera mu buvumo bamenyere kujya kwivoma kujya kuvoma mu ishyamba kandi mu muhango hari y'abantu bajyaga kuvoma abenshi babagara abana bakaba n'abagore iyo zicaga abo bantu abo bana babaga ari abacengezi abana batari bagira no ku myaka 14 bagomba kuba ari abacengezi gute ibindi twibuka yewe ni byinshi cyane wa mugani bikeneye ubuhamya kubukomeza abo batutsi ba Kayumba n'izindi ngabo zabo bari bahari iyo bajyaga ahantu hariya muri ariya makomine bagafata za kateripurari bagahamba abantu ari bazima ibyo byose ni ibintu bizwi aho bagendaga rwose ku mazu bagacishaho za kateripirari abantu bakabahambira ibyo byose birazwi nuko rero nibyo navugaga nti amateka ari gushyirwa hamwe ari gukusanywa iyo biza kuba nka kirya gihe mu 1808 mbere y'ikinyejana cya 20 ahari byari kuzashoboka ko ayo mateka ziyahisha ariko ubu ngubu ku isi yose hari za Sputnik donc za satellite ibintu byose birazwi muzi uko n'abantu bihanukire bakavuga ngo muri Congo nta mpunzi ziriyo umuntu wo muri New European urya mugore akaza akavuga ati abantu narababonye n'indege izo ndege zanyu za drone ziri hejuru zitabona abo bantu zibona iki nyuma yaho biza kugaragara ko izo zose zabaga zifata amafoto no kuri santimetero ibyo navuze nti inkono ihira igihe ariko kugira ngo iyo nkono ishe nuko haba hari umuntu yitetse akamenya igihe agomba gushyiriramo inkwi akamenya yuko igihe agomba kwenyegereza niyo mpamvu rero abantu barokotse abantu twarokotse ako kazi Imana yahanze abakurambere bacu iba yaranateganyije ukuntu uko kuri kugomba kuzagerwaho nibitonde igihe kizagera kandi mu by'ukuri gisa n'icyegereje twe icyo twese tugomba kumvikanaho nuko nk'uko byavuzwe ntawe uzabidukorera ndabisubiramo ntawe uzabidukorera tutabikoze ahuri kora akazi kawe ndabizi ko hari abantu badashobora kuvuga kubera trauma kubera za situation barimo ariko nanone ntabwo twagumya guheranwa nibyo bikomere turimo ni ugufata akanyabugabo burimo nakumva yuko niba yarasigaye niba atarapfuye kuko hari n'abari hanze bakaboherereza amarozi bagapfa ariko menya yuko wowe wasigaye
hari umugambi imana yahanze abakurambere bawe igufiteho kandi ntabwo ari imana izaza ngo ikubwire ngo haguruka ukore icya mbere wibaza uti se kuki nasigaye numara kumenya impamvu wasigaye kora akazi kawe wifatanye n'abandi nibyo koko murabizi yuko no mu migani ya Kinyarwanda bavuga ngo ababiri bishumwe kandi bakavuga ngo umwe arya biri guhora nibyo koko mu burere bwacu twarezwe tukorera mu miryango ntabwo mu muco wacu ntabwo twavutse turi banyakamwe ntitwakoraga turi mwibuke cyane cyane abantu bakomoka hariya muri za Ruhengeri na Gisenyi muzi yuko iyo abantu bajyaga guhinga bakoraga uburaro nicyo cyatumaga abantu burya bagera ku majyambere vuba kuko bakoreraga hamwe ibyo bintu mujye mubyibuka no muri ibi ngibi rero icyo ni ikintu gikenewe cyane niba ufite akazi kawe udashoboye gukora ibi nibi menya yuko imbaraga zawe zikenewe ku bundi buryo wisigara iruhande egera umuntu muri kumwe mwumvugane mwumvikane ku buryo ushobora gushyiraho imbaraga zawe kugira ngo ikivi dushoreye iyogi buri muntu afite umuzenzo turiho tuwuse nicyo nashakaga kugira ngo mvuge nonaha hari abantu benshi bacecetse ntabwo bivuze yuko bibagiwe ahubwo bamwe nuko batari bagira conscience ariko nkuko nabivuze abandi baracyafite ibyo bya trauma ariko umugabo niho abera umugabo muribuka yuko bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ngomba kugira igihe ubwoba trauma zikarangiza hanyuma abantu bapfuye abantu bishwe nabo bakabona icyo badutezeho uko aho bari baratureba baba bazi yuko hari icyo tugomba gukora murakoze mugumye mwihangane mwese urakoze cyane rwose kubyo uvuze nta kindi nakongeraho byose urabivuze ariko nagira ngo nkomeze mpamagarire nshishikarize abatarimo gushobora kuvuga ngo baze hano turabumva cyane nimudusange mu gikari muduhe ubuhamya bwanyu tugiye gukora igitabo cy'ibyakorewe mu majyaruguru ibyo FPR yise intambara y'abacengezi ntago ari byo ni intambara yo kurimbura abantu bo mu majyaruguru cyane cyane abahutu kuko n'abagogwe babishemo njyewe nari impari natanze ubuhamya bw'ukuntu nakoraga stage ku bitaro by'Igisenyi FPR ikajya gutera abagogwe muri nkamira irabatemagura n'ubwa mbere mu buzima bwanjye nari mbonye igisebe kimeze kuriya abagogwe b'ubwabo nibo bambwiraga turi muri stage bakambwira bati na abana bacu ni bari abasore muri FPR badutemaguye bakoresheje imihoro rero muze twiyandikira amateka yacu ndashishikariza rwose tugiye kwandika igitabo kugira ngo inkuru yanyu kugira ngo ubuhamya bwanyu kugira ngo amateka yanyu abuzukuru n'abuzukuruza bazamenye inkuru nyayo atari byo FPR himba tuzabishyira mu gitabo bazabisome kwandika igitabo kubikora bisaba amafaranga ntago mbahamagare kwishyira kuri konti yanjye atazavuga ngo ndya amafaranga y'abanyarwanda tuzabibatangariza kuri Boneri TV konte izafungurwa n'abazayijera ariko tugakora tukandika amateka yacu akabikwa ahantu hazima ahantu isi yose izamenya ukuri nyakuri k'ibyatubayeho murakoze rero mu gukomeza kuganira mu gukomeza gufatana mu mugongo Boneri niba ushobora gusoma wenda commentaire z'abari gukomeza kubana natwe hanyuma tugakomeza gusangira ijambo tukongera tugakomeza tukaganira muranyumva urakumva neza ya ntabwo abenshi ndabona bari kugenda banyohereza message kuri telefoni bambwira ko bari kumwe natwe hari benshi bari mu kazi abatabashije kuboneka
turabumva abandi bati turabakurikira ku online ariko ntabwo tubasha kuvuga imesaje nyinshi icyo bavuga no kudukomeza ndumva nta kidasanzwe gusa nyine natwe turabyumva ko turi kumwe nabo kandi ko bari kumwe natwe ibi ngibi tuba tunabikora kubera hari abari mu gihugu bo ubwabo noneho no kubyumva hari bumva bahungabanye ariko turabibavugira kandi turi kumwe nabo wenda hari kugira ngo ducunguze uburyo umwete niba bigukundiye Claudina hagize umuntu wagira icyo ashaka kuvuga ubwo wenda niwe wazamura akaboko cyangwa se akafata ijambo biratworohera noneho ubwo n'abantu bari kwitegura Pasika ntabwo dushaka gukora niba ari veye de Pasque donc turagira ngo nibiba ngombwa turi buze kurekurana kugira ngo abantu bitegure umunsi wejo ijambo ni ryawe Claudine nibyo urakoze cyane ubwo mukanya turashyiraho turahereza buri muntu ijambo ryo gusoza ryo kuba twarangiza iki kiganiro ariko ndakomeza kubashima by'umwe hariko mwe mwabonye umwanya wo kuza kwifatanya natwe n'abatashoboye kubona rwose ndabashima bakaba bari kumwe natwe muri message bari kutwoherereza ndetse nizo bazatwoherereza n'abari muri chat turi kubabona dukomeze tuganire nge ibi bintu nabikunze cyane sinzi boneriwe niba yari yarabitekereje kuba uyu munsi waguye kuwa gatandatu mutagatifu kwizuka ni kigaragaza ko abacu bari mu ijuru abazi ko baduteye agahinda dore ko abacu noneho tubatekereje ku munsi w'izuka turi mu byishimo twishimanye nabo ndumva nta cyiza kiruta iki cyo kumva ko abacu bishwe bari mu bugingo bw'iteka noneho natwe twasigaye tukaba dufite uburyo bwo kubavuga dushima Imana yadusize kugira ngo tuzashobore kuvuga abacu ntari natanga ijambo buri muntu ngo avuge ijambo ryo gusoza nagira ngo nanone ngo mbabwire ko tuzagira kubera ko byaguye mu bihe bya Pasika umupadiri dufite ntago yashoboye kuza kwifatanya natwe uyu munsi yarari mu kazi ka kiliziya ye ndetse tuzatumira n'abapasiteri abatari muri kiliziya gatulika nihaboneka n'abandi babishaka mu yandi madini bazaze kugira ngo abacu dukomeze tubature Imana ndetse ahubwo twebwe dusabe badusabire gukomeza ikivibo basize tuzakirangize naho gukomeraho turakomeye kubera ko twagize abantu nkabo rero mu gusoza reka ntangirire kuri King Mashira niba kitwumva atubwire ijambo ry'umusozo King Mashira urakoze Claudina ijambo ry'umusozo ni nk'iryo uhereho uvuga uti turashima Imana ndetse uti turi mu mwanya mwiza kuko turi mu gihe cyo kuzuka anagira nk'ibuka ko twebwe ubwoko bwacu bw'abahutu turi abantu bizera Imana twitwa abawizeye Imana bawuringiye Imana batwarusha Imana turi ku Mana turabi Imana bahabarugira bahabarurema aho niyo mazina y'ubwoko bwacu kubera ko twebwe turi abantu bakunda Imana turi abantu turi ubwoko bw'Imana niyo mpamvu banatwanga urya abantu benshi babegereye Imana barangwa urumva rero nkaba ntari navaho ngaho buri muhutu wese ahari ku isi agomba gutangira kumenya ko ubu ngubu abahutu ari bo bwoko bwanzwe haba mu karere haba no ku isi murambaza uti gute abahutu ni bo bwoko bwonyine ku isi bwashyira urukiko international rufite international standard ko kugira ngo babacire imanza kandi babacire imanza nk'aho ngo kugabaho tugusa babaha n'ibihano sinabyaye murabona ko nababirangije cyangwa nabagizwe abere banze guhabwa uburenganzira bwabo babimye uburenganzira bwa icyo ni kimenyetso cy'ubwoko bwanzwe bashyizeho n'undi rukiko rwabereye mu Rwanda rw'ise gacaca urumva narwo rwashyiriho abahutu muretse kumva ko abatutsi bakoresheje amashyirahamwe yabo yitwa Zayibuka baherutse guhurira ngo mu Bubiligi baravuga ngo muri gacaca honyine ubwaho twashoboye gufata abahutu miliyoni ebyiri n'igice ahubwo abahutu banza turi ibihumyo banza tubanza tuzuka miliyoni ebyiri n'igice mwumve iyo that is the nation ni igihugu bita Namibia
miliyoni ebyiri n'igice ni igihugu cyuzuye ni is a nation miliyoni ebyiri n'igice abantu bagiye muri gacaca ni abantu bona babarira mu birenge muri gitarama muri gereza gitarama baramubona bondi za gereza bahungiye twabasaza mu by'ukuri niba barafunze miliyoni ebyiri n'igice nabura miliyoni imwe imaze gupfira muri gereza urumva ko ni abahutu turi ubwoko budasanzwe abatutsi basigaye bigamba ntibakibihisha ntangira mvuga nti twebwe nayo ndabyemera ko turi mu gihe cy'abanyantege nke ariko natwe tugomba gutangira kutarwana intambara y'ubutita igihe abanzi bacu baturwanya ntabwo umuntu yakoresha burende wamo ngo umutere ibuye no hagomba kugira ubundi buryo kugira ngo twihagararaho nk'ubwoko bwanzwe kandi tube nk'ubwoko bwanzwe nk'ubu buze urugero rwo kuvuga uti twakandika igitabo gute cy'amateka yacu nk'ubwoko bwanzwe rero tugomba kwibwiriza hanyuma no kwitubwira ubwoko bwanzwe ukuntu bubaho ubaho nk'ubwoko bwanzwe nyine mukirwanaho mukamenya ko mwanzwe mukamenya ko uri banyakamwe murabona ukuntu badufata za burayi bakatubera amaboko inyuma bakadushyira akaringa murabona ukuntu baduhungeta murabona ukuntu batwohereza mwabicanyi isi birebera nkaho nta cyabaye urumva dufite impunzi zigera kuri miliyoni n'igice ariko izo mpunzi ntago isi zemera hari umuntu ubivuze mu kanya ati hari n'umudamu wagiye kuzerera muri Congo arazibona ariko wowe masitirete yanyu amasatelite yanyu n'izo drone zanyu zifotora iki ko abantu bahari twababonye icyo ni ikimenyetso yuko turi ubwoko bwanzwe n'isi so bityo rero turi ubwoko bugomba kwirwanaho mu buryo bushoboka bwose urumva ari nayo mpamvu somehow nicara ngo nyangaruka avuga ntise kukiba mukashema batinya guprocesa avuga ati turazira ko turi abahutu aba suko nyine bamaze gusobanukirwa ko ari ubwoko bwanzwe bityo bagomba gukora nk'ubwoko bwanzwe igihe kimwe hari igihe nsa nk'ubatega amatwi nk'ubwoko bwanjye kuko nkuntu ubwoko bwanjye cyane ku buryo niteguye no gupfira ubwoko bwanjye I'm willing to die for my own people noneho rero ndangiza nkavuga nti nanjye reka mbaragize imana kuko turi ishyanga ryera turi ishyanga ryatonye uburyo uwiteka nababwire ko niri umurokore burya nubwo mwavuga kukwira byose turumva turi ishyanga ryera n'ubwoko bwatoranyijwe bw'uwiteka bityo rero ntitwagombye kugira ipfunwe ryabo turi bo ntitwagombye gutinya kubwira abanzi bacu yuko nubwo batekereza ko bazatumara ntabwo tuzashira kuko imana yaturemye ifite gahunda n'umugambi wo kutugira ishyanga ryera n'ubwoko bwatoranyijwe n'uwiteka rero nanjye nimongera kubifuriza pasika nziza y'ubwami wa Yesu Kristo kuko nitwemera imana nk'uko nabivuze rero nkomeje gukomeza ubwoko bwanjye nkomeje gukomeza bene mama kandi buri muhutu wese aho ari ku isi ajya atekereza yuko umuhutu wese aho ari ku isi ari mwene nyine ari mwene se ko tuva mu bwoko bwanzwe ko turi ishyanga rijyanzwe bityo rero dukundane tunavangure kuko natwe turavangurwa sinzi ikibazo dufite ngaho rero murakoze mukomeze mugire ibiganiro byiza ngiye kandi mbaye nsohotseho gatoya urakoze cyane rwose ariko nagiraga nkubwire mbere y'uko ugenda ko ntajya nihakana tukazi rwose nta segonda na rimwe mbyihakana cyangwa ngira ipfunwe ryo kubivuga nisanze gutyo kandi ndabishimira urakoze rero ku butuma uduhaye ubwo butaha nuramukuje nitwongera gutumizaho nyine ko duhurira hano tuje gushima imana no gusaba abacu bitahiye ko badusabira nukuzuzanye na pasiteri ndagushaka mu gikaro uzazane pasiteri guri umurokore nanjye nzaza na padiri mbese dutangire dushyire hamwe ngewe nawe rero okay nta kibazo ndahari rwose nanjye shobora guhagarara mu cyumba cya pasiteri ibi ndabishoboye amina haleluya ubwo rero reka tuhereze ijambo Edmond na madamu we nabo batubwire ijambo ry'umusozo hanyuma dusoze ikiganiro murakoze nanjye nagira kumbashimire rwose cyane cyane ariko mugari nshimire imana kuba uyu munsi yawe dushoboje tukaba twawugezeho kandi nk'uko Claudine mwabivuze ko abantu bacu bose twabuze mu ntambara kuva yatangira ari abahutu abatutsi abatwa n'abanyamahanga ko rwose bose dukomeza kubibuka rwose ko tutazabibagirwa aho bari bose kandi ko natwe twizera aho bari ko badusabira kandi babona ko ibi bikorwa dukora byo kubibuka ko ari ikimenyetso nyine kigaragara ko natwe kutwabanye nabo neza kandi ko tuzabahesha rwose ishema aho bari hose hano ku isi turi twebwe
kandi ko ibyiza rwose badukoreye bakoze tuzagerageza kubisigasira rwose kuko nuko mwabivuze abenshi turi kubyarira hanze abana baba batubaza bati mama papa ariko u Rwanda mvuga nubwo bamugani bamwe batavuga ko ari u Rwanda ariko uko twabyize kugeza ubu n'imyaka dufite twasanze tuvutse tuvuga ngo tuvuga mu Rwanda hanyuma rero ubungubu kugira ngo nyine uwo munsi rwose duharanira twese tuzawugereho tujye kubereka mu bana bazagera buzukuruza kugira ngo tuzongere tubeho mu Rwanda mu mahoro twese kandi twizera ko Imana iratubona kandi izadufashamo kandi nizera rwose ko tuzabigeraho umunsi kandi ko bitari kure rwose mwakoze cyane kuba nifatanyije namwe ubwa mbere nanjye nje mu biganiro gutya ariko nishimye kandi nabonye abantu bamwe narimbaza abandi sinarimbazi ngo mwakoze cyane rwose ngo navuga ngo radevu nyine ni ukomeza tugakora kandi tukazahurira iwacu ejo ubwo pasika nziza murakoze murakoze cyane sinzi niba Edmo hari icyo ashakaga kongeraho iyo Minadefu yavuze ntacyo nongeraho Murakoze cyane dukomeze tugire pasika nziza umuzuko mwiza ku bacu bose bari bazi ko batubabaje none dorabacu bazukanye n'Imana yabakunze ikabahamagara ibanyujije mu rupfu nk'urwayo Imana yarishwe n'abacu barishwe ariko ntago bazuka batarishwe abari bazi ko batubabaje rero batubabaje baramwaye twarasigaye turimo kwibuka mu byishimo bya pasika reka mpereze n'umuvandimwe turi ku nkiko atubwire ijambo ry'umusozo murakoze ikintu nakongera gukomozaho ndi kurangiza nuko nyine ari ukugumya gushyigikira ibikorwa nk'ibi ngibi twese rwose tubyitabire kongere twibuke yuko nubwo buri wese yibukaga ku ruhande rwe ku giti cye twibuke yuko mu muco wacu harimo gukorera hamwe kuko ni umuco mwiza umuco ku y'abantu bafite ibintu byiza barabisangira abana badutozaga kurira hamwe buri gihe ku nkoko ku ntara ubu ngubu n'amasahani amasiniya gukora abantu bagakorera hamwe no mu byago ntawe nta muntu wajyaga mu mihango yo guherekeza uwe wenyine abantu bajya ku kiriyo urugo rwabaye mu byago turabizi twese ko hari igihe cyo kuba hamwe cyo kugumya nyine kwihanganisha umuryango wagize ibibazo ubu rero aho bigeze ndatekereza ko mu byo dukora byose iyo mico yacu tugomba kuyibuka kuko umwanzi ikintu cya mbere yakoze ubu ngubu abatuye muri kariya karere kose bamaze kubimenya basanze yuko intwari ikomeye y'umwanzi niyo gutandukanya abantu bashyize hamwe icyo kintu abantu bagahora bakibuka ibintu bakora byo guteza guteranya abantu guteza ubwoba mugende mu tangatange mutange bene wanyu ibyo byose nicyo bigamije ndagira ngo ngaruke ku muco murabona King Mashira amaze kuvuga ati muri mu rubwoko bwanzwe hari akantu nashakaga kuvuga hari na amateka birahari biranditswe hari umwongereza niba nibutse neza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani hari na makumyabiri na kane yasuye makumyabiri na kane cyangwa mirongo inani na kane ntabwo nibuka neza umwaka uwo ari wo ariko ni muri icyo gihe yasuye Afurika
agezeyo ahantu yasuye asanga abantu barabana rwose asanga nta mapriza hari asanga nta abantu bicwa n'inzara agezaho asubiye iwabo agiye gukora raporo ngo yaravuze ngo hariya ngo nahasanze igihugu ngo abo bantu ngo ntabwo Ubwongereza bushobora kuzabarwanya ngo bubatsinde ngo kugira ngo bubatsinde nuko tubigisha tubinjizamo umuco wacu mwumve neza tubundisha tubigisha umuco wacu tukabamenye tukabumvisha yuko umuco wabo ari mubi tukabatandukanye nicyo kizatuma tubatsinda naho nta yindi ntwaro ishobora kubatsinda ibyo rero niyo mpamvu nongeye gutsindagira nti dushakire burya ibintu bidukiza ntabwo biri kure biturimo biri mu muco wacu abakurambere bacu yurebye imigani bagiye badusigira usanga harimo ubuhanga bwinshi cyane ayo mazina kuki se agomba kukuragiza imana ngo muhaye imana kucya mubyara ari ugomba kumurera akavuga ati harera imana nukubera yuko azi yuko hari imbaraga zihariye zirimo kuko baravuga ngo se w'umuntu nta mwanga mwita nabi ariko abakurambere bacu bo nyine bitaga imana muzibuke yuko ejo bundi mu mezi yashize kabarebe yavuze ngo muzagende muri zamara birya bihugu byose yavuze ntimwumvise amazina yavuze abumva rero nimwumve ariko ubwoba nkuko nabivuze bugomba kutuvamo tukibuka ko tugomba gukorera hamwe aya mateka yacu kugira ngo tuyandike nta bandi bazayatwandikira si wowe si njye njyenyine ahubwo ni twese hamwe tugomba kuyakora ni ukuvuga ngo rero ibihe birakomeje ntituzahagararira hano ni ukugumya kwihangana twese tukagumya gushyira hamwe erega burya hari n'igihe n'abantu umuntu aba adafite intege ababishoboye babonye abantu bacitse intege nabo ni ukubegera umuntu akaba kuko nabyo ni ugufatanya umuntu akababwira yuko imbaraga ntabwo ari ku mubiri gusa ahubwo no mu mutwe nibyo bavuga imbaraga za roho zirakenewe tugafatanya ubundi nongere kubashimira kuba mwaratangije iki gikorwa kandi nifuze yuko kizakomeza wa mugani nanjye nungemo mvuge nti aho abagiye bari baruhukiye twizere ko Imana Nyagasani yabakiriye nabo badusabire tubone imbaraga zo kuzuza inshingano dufite kuri iyi si murakoze kandi mugire abizihiza pasika bose mugire pasika nziza murakoze cyane rero reka nyirurugo Boneri atusezerere kandi dukomeze hamwe nk'uko muvandimwe turi ku nkika bivuze ntago birangiye uyu munsi turakomeje gushyira hamwe kugira ngo tuzagere ku bikorwa bizatugeza muri gakondo yacu murakoze Nyirurugo Boneri turagutegereje ngo dusezerere. Ndurira amaso yanjye ku misozi, ni gutabarwa kwanjye kwava he nkwiringiye. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yari mu ijuru n'isi. Song is
kandi ndabashimiye ubwo ntabwo ibyo dukora byose ibyo twanyuzemo byose ntabwo dushobora kwibagirwa ko Uwiteka yaturinze ntabwo zari imbaraga twari dufite ntabwo ari ubutwari twagize hari benshi baturushaga kwiruka baturushaga ibigango baturushaga ubusore hari benshi baturushaga ubwiza ariko Imana yahisemo ko ari twe dusigara kuri iyi si Banyarwanda Banyarwanda kazi rero namwe inshuti twabanye muri kino kiganiro muri studio Bonheur TV Source de Bonheur de la Generation intego yacu no kugira ngo tutere umunezero kuri buri wese ariko birababaje ubona ko hari abashishikajwe no kwirirwa bababaza bashengura imitima y'abagenzi babo icyo ngicyo nicyo tudashaka kumva nubwo abantu bicwa uko bwije nuko bukeye ariko ibyo nibyo tugomba kurwanya tukabihagurukira mu byukuri ibyo mwavuze mwavugaga bakabarebe mukavuga bamamora iki ejo wundi kabarebe yavuze ngo urubyiruko ni rujye kuri front line bajye ku rugamba bahangane batangire barwane ntabwo nzi abo barwana nabo abari bo ni twebwe dushaka amahoro ni twe dusaba amahoro ni twebwe bashaka ko duhangana nyamara ndagira ngo nibutse urubyiruko duteze amatwi ko uko interahamwe zatangiye mpora mbivuga nuko nguko babashora mu bikorwa batazi ibyari byo ubu abenshi barishwe abandi barafunzwe ubuzima bari kurangiza nabi kandi bari bafite aheza hazaza none nabandi bati mujye kuri front line mu rwane ngo umugabo mbwa araga umwana ibyamunaniye ntabwo ibyo mbitindaho cyane urubyiruko ruzasobanukirwa cyokoze icyo nemera ndasaba ko urwo rubyiruko koko rujya kuri front line ariko bakaza tukaganira batagiye inyuma ya za ekara ngo bicare bandike batukane oya nibaze twicare tuganire noneho tubasobanurire bumve niba ibyo tuvuga tubesha twitegura u Rwanda rw'ejo hazaza kurusha uko abo bakoze amahano izo nkora maraso bishe abantu uyu munsi bakaba bidegembya noneho bakaba batekereza ko ari urwo rubyiruko ruzaguruka kugira ngo abari bo abayirwo rubarwanirira rubyiruko dufite inshingano dufite umunezero kugira ngo natwe tuzagire u Rwanda rwiza u Rwanda ruzima nkuko nabo barubayemo ari rwiza rugendwa uyu munsi nta munyarwanda ukizera undi uyu munsi abantu baricwa barakubitwa baburirwa irengero ni ibintu mu bwanange ntigeze numva ariko icyambere ni ukugira ngo duhumure amaso urwo rugamba badushiraho ngo duhangane surahangana nande murapfiki
Reka wenda ibyo mbyihorere ariko ndagira ngo mu byukuri ntabwo narangiza ntashimiye Uwiteka wadushoboje ibi byose kandi nkavuga ngo abacu mwebwe mwagiye mwaducitse tukibakunda mwe mwatuvuyemo twarabakundaga cyane mwe mwatuvuyemo uburyo bw'amanzaganya turabazirikana iminsi yose babishyirwa agashinyaguro babica bitari ngombwa babatwikiye mu mazu babaciye imitwe barababaze ntacyo batakoze turabazirikana uko mwapfuye ntacyo mwakoze niyo mpamvu rero mbwira abo bose babuze ababo ngo ntabwo tugomba gucika intege ahubwo ikimana yadusigarije ni ukugira ngo tuzabashakire ubutabera turagomba rero kugira ngo turwanire ubutabera uko bizagenda kose ubutabera buzaboneka twaba turiho twaba tutariho ariko ubutabera bugomba kuzabaho ndetse ibyo abantu batekereza imana izabereka ko ari sumba byose ntabwo rero ari umwanya wenda w'amadiskuru maremare ndagira ngo rwose mbabwire ko nishimiye kubona abanye namwe nishimiye ko mwadushigikiye kuva dutangira kugeza uyu munsi nishimiye ko abavandimwe bemeye bagahaguruka n'imizi n'imiganda bati reka dufatanye ibi bikorwa reka nongere nshimire abangaba tutabashije kuba turi kumwe Bwana Gaston wagize ikibazo yari yinjiye muri studio hari Emery n'umufasha we nabo turabazirikana mwarakoze kutuba hafi mwarakoze kugira ngo dufatanye ibi byose na Brigitte n'abandi bose baje kuduha ubuhamya kugira ngo batugaragarize ko ibyo tuvuga atari inzozi ibyo tuvuga ari ibintu byabaye ndabizi nta wabivuga ngo birangize ariko ikishengura umutima gusa nukumva ko umunsi wa none hari abacu banitse ku gasozi hari abacu bafungiwe mu buvumo bagashyiraho isima hari abacu uyu munsi bari mu myobo bagiye babajugunyamo ariko akaba nta n'umwe ushobora kuzamura urutoki byibuze ngo avuge ati reka twigize amagufa hanyuma tubashe guhinga kuri ubu butaka birababaje ko abanyarwanda uyu munsi bo mu majyaruguru y'u Rwanda birirwa bahinga baterera amagufa hejuru y'abantu nkaho bari guterera urwiri hejuru ntabwo rero ibi tubivuga ngo dutere impuhwe ntabwo tunabivuga ngo tugire abo dushimisha turabivuga kuko ariko kuri niko kuri ni iwacu turahazi mu kukwibuka turabibuka bose ariko ndavuga nti banyarwanda banyarwanda kazi mutekereze ko urugamba atari urw'umuntu umwe n'urwa buri wese twese rero twakagombye guharanira kugira ngo ubutabera buboneke kandi nabo bacu basigaye turabahumurije ndabazi benshi bagiye baraswa bakaba bicaranye ibikomere babuze aho bivuza bagiye bashinjagurwa amagufa kuko mu icyo gihe uwajyaga kwa muganga wese yafatwaga nyine nk'umucengezi wari ku rugamba turabazirikana bafite ubumuga baremajwe bitari ngombwa bahinduye amasura kubera amasasu abo za ekra zaheze mu mibiri bayagendana uyu munsi bose turabazirikana turabazirikana kandi dushize twicishije bugufi kuko agahinda kabo twubwacu uyu munsi dusa naho twibohoye twarabohotse ariko bo agahinda n'intimba irabashengura ndagira ngo rero Claudina nawe ngushimire by'umwihariko ubutwari ukomeje kugaragaza kugira ngo uzamure ijwi ry'abatagira aho bavugira kenshi na kenshi wenda
abantu bashobora kugira uko babifata ari abatera amabuye ari abatera amacumu ibyari byo byose icyangombwa nuko ukuri kurangira kugaragaye kandi kurangira kugeza iyo kujya François ndagushimiye rero kuba wabanye natwe ndagushimiye nawe Edmond n'umuryango wawe umufasha wawe wenda azatwemerere rimwe tunaganire nubwo badukurikira ariko nziko niba koko nkuko mwabivuze yarabaye hariya ngo hariya naho wahita ribaruwariraye kuko utarariraye nyine nukubibarirwa n'abandi bamaze kudusezeraho bose ndabashimiye kuba babanye natwe kandi Uwiteka akomeza abane nabo turangirije rero ibiganiro byacu ahangaha turangirije ku mugaragaro turangirije icyunamo cy'ukwezi twari twihaye turakirangije ni ikimenyetso ntabwo ari ukuvuga ngo nkuko bamwe bitekereza no guhangana ni ikimenyetso cyo kugira ngo twibuke abo bacu batuvuyemo abo bacu bazize akarengane ariko nizere ko igihe kizagera nyine wenda bigakorwa ku buryo burenze ubu ngubu ibitekerezo rero Claudine watanze ndumva ari byo gushyigikirwa kandi tugenda tubiganiraho tuzagenda twuzuzanya n'ayo makuru tugenda tuyashyira hamwe koko biragoye kugira ngo tujye tuvuga amakuru n'ubuhamya birangirire aho twicaye bibe amasigara cyicaro biragomba kugira ngo tuzabishire mu nyandiko zibikwa n'abazaza imyaka n'imyaka bazamenye uko byatugendekeye bavandimwe rero kandi inshuti ndabashimiye rwose Imana ikomeze ibane namwe murakoze mugire ibihe byiza kandi mbifurije pasika nziza